Ubundi gishanga cyari cyuzuye mu gitondo abantu ntibabonaga aho batambuka. Ubwo twageraga muri iki gishanga ahazwi nko kwa Gatera mu murenge wa Kinyinya, amazi yari yuzuye, imirima yose yarengewe. Aha turi ni mu gishanga cya Nyagisenyi cyangwa se ahantu benshi bakunze kumenya nko kwa Gatera. Nkuko mubibona amazi akaba ari menshi cyane, aha mubona amazi yuzuye cyangwa se yarengeye imirima yariri muri iki gishanga, ndetse n'ibigori bimwe bitagaragara. Byinshi byarengewe n'amazi menshi yamanukaga muri iki gishanga. Abaturage baravuga ko imvura nyinshi yaguye mu ijoro ariyo yabaye intandaro yo kurengerwa kw'iyi mirima. Icyakora bakagaragaza ko n'ubundi ubusanzwe iyo imvura iguye irengera ibihingwa biri muri iyi mirima, bagasaba ko hari icyakorwa mu rwego rwo guhangana n'imvura idasiba kubangiriza. Ubundi gishanga cyari cyuzuye mu gitondo abantu ntibabonaga aho batambuka. Uyu hose ari mu mirima, ni umugezi warenze nyine. Ni henshi hangiritse. Ahizawe ntacyo aramuye marahona. Ni uko ari umukire ahubwo ari umukene yaba yataye. Aha ngaha hose habaga hari ibigori, soya, ibiki byose. Hano hantu hose habaga hari imyaka. Imvura ni nyinshi cyane, guhera ejo bundi haguye imvura nyinshi cyane. Epfo naho biruzura hariya hose, biruzura bikamera nk'uko hano hameze. Mu gishanga cyo hakurya harimo abantu bahingamo pavuro n'ibindi biba byagiye kubera imvura. Hano nyine usibye kuzamura kino kiraro nta kindi cyasabwa, ubundi bagakora n'iyo miferege nyine amazi akajyamo nanyu. Inkingi ari kumera byo bisaba kongera gusubiriza, ntago keretse wende nk'iri ku muhanda ahagana ku musozi naho iyo arimo n'ukongera bagasubizamo ibindi bigori. Hari huzuye cyane kuko na kino kiraro cyuzuye, abantu ntibatambukaga uretse ko nyine harimo abantu barimo barabaheka mu mugongo bakabambutsa. Ku murongo wa telefone, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya Umuhoza Rwabukumba yavuze ko iki kibazo bagikoreye ubuvugizi, ndetse ko akarere kari mu biganiro na RAB kugira ngo bagishakire umuti. Ubundi cyari gifunganije, RAB yaragifunganije. Ariko kubera imvura nyine byasibamye hose, wenda ubashije kugira benshi babibona. Gusa nuko nabonye niba twakora umuganda ntacyo byatanga, basabye akarere kandi bakemera ko baza, kuko nabo barabizi ufite uburemere bwabyo. Ni uko ni ahantu hanini cyane, nk'ese hari nyinshi kugira buriya 260 n'ibindi. Rero ntabwo twajyamo nk'abaturage ngo bise gukunda ngo akarere kasubire ko kagiye gukora ubuvugizi kugira ngo badufashe imvura nigabanuka bongere bakoremo imirwanya. Mu cyumweru gishize, ikigo cy'igihugu cy'iteganyagihe cyatanze imbuzi ko hashobora kuzagwa imvura nyinshi muri ibi bihe. Ni imvura cyagaragaje ko izaba yiganjemo imiyaga ndetse n'inkangu, ikaburira abaturage kwitwararika ndetse no kwirinda ko ibyo biza byatwara ubuzima bw'Abanyarwanda. Didas Niyibizi, Flash TV, i Kigali.